Bose kabutura, stay in touch. CHRISSEASY yakebuye ndetse anamenera ibanga abahanzi bagenzibe. Umuhanzi CHRISSEASY rero uri mu bagezweho muri iminsi mu Rwanda ahamya ko burya umuhanzi abakwiye gutanga imbaraga ze zose mu ndirimbo yagaragayemo nubwo yaba atariye. Ibi yabigarutseho mu kiganiro yagiranye na The Choice Live aho umunyamakuru Babu Rwanda yakomoje ku mwihariko w'uyu musore aho iyo ari kumenyekana nisha cyangwa se gupromotinga indirimbo yakoranye n'abandi bahanzi atanga imbaraga zose, nyamara bikaba atari ibintu nyine bikorwa cyane cyangwa se bizwi ku bandi bahanzi. CHRISSEASY avuga ko iyo ukoranye indirimbo n'umuhanzi mugenzi wawe iba igomba kumugirira inyungu, ariko nawe ikakugirira inyungu, iyo akaba ariyo mpamvu nawe uba ugomba gutanga umusanzu mu kuyimenyekanisha. Uyu musore rero ahamya ko kwanga gufasha umuhanzi mwakoranye indirimbo kuyimenyekanisha bisa ngo kwitesha agaciro. Ibi ngibi rero nibyo cyane rwose, kubera yuko CHRISSEASY iyo ugize amahirwe mugakorana indirimbo, uyu musore za energy agaragaza mu bihangano bye bwite ni nazo agaragaza muri club mwagiranye indirimbo ikagenda ikaba virisi. Ibi ngibi rero yabitweretse mu ndirimbo nyinshi cyane yagiye akorana n'abahanzi batandukanye harimo nk'iheruka yitwa Bana yafatanyije n'umusore witwa Shafi ukorera umuziki we muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umusore wari umaze iminsi acecetse kitwa hiti atagikozwe, ariko CHRISSEASY yaraje akoraho rihita ryaka indirimbo iratumbagira so kwaka bararabagirana. Ubu ngubu rero CHRISSEASY umuhanzi ukiri mutoya mu bijyanye wenda n'iki kibuga cyangwa se industry, kubera ko nta myaka 10 arayimaramo, ariko rwose ni umuhanga dore ko amaze kwigarurira imitima y'abantu benshi cyane muri iki gihugu. Bose kabutura, stay in touch. Usibye rero creativity ya CHRISSEASY, ubuhanga mu byo ategura n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye avangavanga, product ikaza ku isoko ifite umwihariko. Uyu musore azwiho no kugira discipline ugereranyije wenda na bagenzi biwe, nkuko inshuti ze za hafi zigenda zibigarukaho ndetse n'abandi bantu muri rusange bagenda babasha guhura na CHRISSEASY. Ibingibi rero bimufasha kuba successful, ari nacyo wenda abantu benshi bakomeza bibaza CHRISSEASY how gute, nyamara CHRISSEASY ibanga rye arikomeye ho. Stay in touch amakuru yo arakisukiranya. I don't want peace, I want problems always. Bose kabutura, stay in touch.